turabashimiye tubifurije kugubwa neza nshuti bakundwa mwese mudahwema kubana n'umuco wacu TV hamwe na radio televiziyo Nuru ya Mashariki. Tuje mu makuru yo ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 10 2024 kuri mikoro ya mbere ninjye w'umushakamba muri se, mikoro ya kabiri se ntama muri amahoro. Muraho neza umushakamba, mwiriwe neza? Yego turaho kandi twiranwa amahoro. Ni byiza cyane. Yego tuje mu makuru nk'ibisanzwe, reka tugeze ku badukurikiye ingingo z'ingenzi tugiye kugarukaho. Turahera ku mirwano yiriwe ndetse yavuzwe cyane mu bice bya Bweramana ndetse na Sake, ariko tuze kugaruka nanone ku byatangajwe n'umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare Lieutenant Colonel Wiringoma, aho yemeje ko nta gahunda yo gusubira inyuma n'imwe ihari, batashobora gusubira mu birunga cyangwa se mu buhungiro. Indi nkuru kandi turubuze kugarukaho nuko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda yatangaje ko Minisitiri wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yanze gusinya ku masezerano agarura amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Turubuze kubigarukaho turebe n'impamvu yaba yarabiteye. Si ibyo gusa kandi turubuze kureba Perezida Macron yiyemereye ko yananijwe na Perezida Felix Tshisekedi, kandi nanone turaza gusanga mu mujyi wa Goma ibintu bikomeje kudogera, aho abantu barimo bicwa ndetse n'umusirikare wa FARDC akaba yagaragaye mu bapfuye yishwe arimo kwiba abaturage mu nkambi ya Mugunga cyangwa se yitwa inkambi ya Rushagara. Bwana Sentama, ibyo nibyo tugiye kugarukaho, ngira ngo tudatinze twahita tujya no ku ngingo zibanza, ariko ikibiriya byo mu nkambi ya Rushagara wenda tubanje kuvugaho gatoya ku mujyi wa Goma ibintu byadogereye. Noneho biri kudogera n'ubundi muri iriya zone ikirimo n'ibindi bibazo byinshi. Goma niko bimeze kuva ntabwo bahigeze haba amahoro mu by'ukuri. Kuri Goma hapfa abantu buri gihe, barabica, baricwa, kandi bicwa n'abantu bambaye imyenda ya gisirikare bitwaje imbunda. Babibonye bafashe ibisambo, mu bisambo bafashe bari abasirikare, abandi abari abapolisi, abandi abari bazarendo. Babonye ko nabo bashyizeho itegeko ribeza rikabashyira mu gisirikare, usanga ari abo ngabo, kandi intwaro bakoresha ni zimwe bahawe na leta. Bwana Mushakamba, ibi bikaba bituma abantu bahora bapfa. Ngira ngo haciye iminsi mike igera kuri 2-3 hari umubyeyi, umudamu uheruka kwicwa, yishwe hashize umwaka n'umugabo we yishwe. N'umugabo witwa Munyamariba. Munyamariba ni yahoze akuriye kominote Hutu. Yego, akomoka muri Masisi hariya ahitwa Rusheberi. Avuka baramwishe, bamurashe, bamwica bamurashe. Abamwishe ntabwo icyo gihe bamenyekanye, nta n'uwahanwe. Ejo bundi rero hanyuzemo iminsi ngira ngo ni 2. Za nijoro bahiga umugore we, baratabaza, bigenda bite, bibi by'ubusa, nawe baza kumwica. Kuba rero hariya ni ahantu mu by'ukuri ari umukongomani twahoze tuvugana w'inshuti yanjye, umukuru wa hariya kuri Goma, niwe wahoze ambwira ati Goma yamaze kuba ibagiro kabaye. Hari abakunda kuvuga ngo Goma yaravumwe, nibyo birasa nabyo, ariko ngira ngo igihe kizagera abanyamivumo barimo bayitera kuvumwa nibavamo, ubundi amahoro aboneke. Bwana Sentama, reka duhere ku mirwano. Amakuru aremeza ko umuhanda Minova Sake waramukiyemo imirwano, ibitero by'abarundi FARDC, FDLR na PSRS batera M23. Ubwo niyo mirwano yari ku gice cya Bweramana. Wenda bari kugira ngo bagushe neza abaturage, babarakariye babwira bati kuki mudafungura umuhanda ngo tugende, ko n'ubundi imihanda ijya mu bice M23 ikontorora yindi ifunguye, kandi ko abaturage bajyayo bakagaruka ku mahoro, kuki twebwe mugomeza kuducisha mu nzira z'amazi gusa. Rero baramutse barwana batera M23 nayo ibabera ibamba, irabakubita ndetse iza no kubakoramo ku buryo bukomeye cyane.
ndetse aba FARDC n'aba PSLS bapfuye ku bwinshi cyane kugeza ubwo hapfa na bamwe mu bafite amazina akomeye cyangwa se abayobozi ndetse banamburwa n'intwaro zikomeye. Bwana Sentama, amakuru aremeza ko barashwe bakibaza niba ari bo cyane ko batari bafite amahitamo yo gusubira inyuma, kubera ko urumva uko byagenda kose bateye babwiye abaturage bati tugiye gufunguza umuhanda, none byanze byabaye nka bya bindi nyine byo kwivuga ubutwari, utaratabara ngo uwo mutabaranye umenye ngo wenda wamusubiza inyuma. Rero umuriro w'amasasu nanone wongeye kuvugira ku muhanda wo ku Makawa cyangwa se ahitwa ku Makafe, ubwo ni haruguru kuri Sake. Aho naho umuriro w'amasasu wumvikanaga, urumva bateye baturutse ku bice bibiri, igice cyo kuri Bweramana ndetse no ku gice cyo kuri Sake. Ahandi byari bikomeye ni ku muhanda wa Sake winjira Kicanga, aho naho imirwano yari imirwano, ariko nyine basange mu 23 iri maso. Ahangaha abarundi bahuye n'uruva gusenya, ubwo iyo tuvuze abarundi n'abasirikare b'u Burundi boherejwe na Neva, ubundi bamwe babonye byanze basubira inyuma. Ikindi amakuru yemeza ko aba barundi bahakubitikiye ku buryo bukomeye cyane, bagahitamo kwirukanka, ariko birukanse kubera ko bamaze kwicwamo uwari ubayoboye, nubwo amazina ye tutarayabona, ariko niko amakuru y'imboni zacu abitubwira. FARDC rero bahunze ku bwinshi, bahunga bagana Mugunga ndetse na Mubambiro. Ubundi bagezeyo bakora sharingi, za sharingi zabo bakora kubera umujinya wo kuraswa ndetse no kwicwa. Bageze Mugunga birumvikana bakoze sharingi ariko zitamaze umwanya munini cyane. Ubundi sharingi nanone zindi zongeye kumvikana Bweramana basharinga mu birindiro bya M23, nyuma y'uko bari bamaze gukora ataka cyangwa se gutera intambara yo ku butaka bikananirana. Babonye byanze bahitamo n'ubundi gukora sharingi. Unavuga ngo baratsindwa bakamwarira kuri sharingi. Bwana Sentama, ubundi dusubira inyuma gake, hari warubuze ko bazindukiye mu mirwano. FARDC ntabwo yazindukiye mu mirwano, ahubwo yigabye mu mirwano. Yego, amakuru ya nimugoroba ko twarimo tuvuga ko twinjiye muri studio barimo basharinga hariya za Bweramana. Umva rero barasa ziriya mbunda zirasa mu ntera ndende. Yego, rero babitangiye ejo Bwana Mushakamba. Babitangiye ejo, ubwo uretse ko yenda icyo wavuga bazindutse bakora, bazindutse batera, ariko ubundi barasiraga kure ejo nimugoroba. Yego, hariya rero imiterere yaho urumva ko imirongo y'urugamba buriya yari itatu. Yego, hari igice cya Bweramana, Bweramana Minova, hakaba hariya ku Makawa. Uvuze ku Makawa ni wambuka Rutobogo, wambuka ujya Rutobogo, uriya muhanda ugana Mushaki. Noneho na hariya handi uriya muhanda Kicanga. Yego, narubona urundi ruhande, ubwo ni impande eshatu bari bateyemo aho bakubitiwe. Muri uko guhunga kwabo rero bariya baba bateye Rutobogo, baba bateye kuri uriya muhanda ugana Kicanga. Yego, kuko bo urumva bari baturutse mu cyerekezo kimwe, naho bariya bateraga Bweramana bo bavuye muri kiriya gice cya Minova. Noneho rero bariya bo ku Makawa kuri uriya muhanda ugana Mushaki, nabo ku muhanda ugana Kicanga, bariya nibo ubwo birutse bafata iriya nzira. Tubibutse imiterere yaho, iyo uvuye mu Isake winjira mu Bambiro, wava mu Bambiro ugakomeza ujya Mugunga, ukomeza ugaruka i Goma hino. Rero urumva bariya babiri bo kuri iriya mirongo ibiri nibo birutse iriya nzira. Abandi bo bariya bari mu gice cya Bweramana bihinda bagana Minova. Iyo batanyuze aho ngaho hari n'ubwo banyura mu mazi bakambuka bagaruka i Goma kuri kiriya cyambu bita Nzuru. Yego, hariya rero
ni ibintu twavuze mbere ko barimo baharunda ingabo, baharunda ibikoresho, ndetse n'Uburundi bwari bwohereje batayo, ariko ntibasiba gukubitwa Bwana Mushakamba. Barakubiswe ejo i Karongi, bakubiswe uyu munsi Bweramana, bakubiswe hariya ku Makawa, bakubiswe ubwo ni mu Kimoka, uriya muhanda werekeza Kicanga. Rero kandi dukurikije n'amakuru yari ariho n'ayo twabonye ejo, hano mu kibaya naho bashobora kuzakubitana vuba aha ngaha. Ngira ngo uriya Mbokani wigize Generale Mbokani, umwe wahoze ari umumotari, ngira ngo ejo warabivugaga ko yavuze ko ashaka kurwana hariya, ariko biriya ni nk'akamasa kivuga gahunga, ntabwo hariya nta kintu bishobora, kuko baragerageje. Wibuke ab'uruhu rwera bahaguye, hari n'abandi, ntabwo simpamya kuri hari icyo azakora, kuko hariya birakomeye. Ahubwo njye mbona bariya abantu urabona impamvu yatumye batera ahanini, bari ku gitutu cy'abaturage bababwira bati uyu muhanda kubera icyo udafunguka, kubera icyo udafungurwa kandi w'irucuru ukora, noneho bo bakagira ipfunwe ryo kuba bawufungura kandi batawucunga wose, kuko ntabwo bawufite. Buriya hari igice badafite, hari igice batageraho Bwana Mushakamba, noneho bakagira iryo pfunwe, bakavuga bati reka dupfe kwiyahura, wenda twawufungura noneho tukawucunga wose, twamara kuwubona wose tuwufiteho uburenganzira wose, noneho tukarekura imodoka zikahaca, kuko bari barangiye imodoka kuhaca. Ariko kandi ibyo ntabwo babishobora, ntabwo ari ibintu byaborohera, kuko M23 ARC yabarushije ubwenge mbere, igenda ifata ahantu hari imisozi ku buryo umuhanda iwucunga itanawuhagazemo. Buriya nta modoka ya FARDC yahaca yanyura muri uriya muhanda ngo uwambukiranye igende, ntibishoboka. Nta modoka y'intambara ya coalition ya ririya huriro FARDC n'abo bafatanya ishobora kuhaca, kuko M23 uriya muhanda irawucunga. Ariko kandi twibutse ko ni ipfunwe bagira, kuko iyo ntabwo ibuza umuturage gutambuka, abaturage bo baratambuka, ariko iyo hanyuze ari umusirikare barabonana. Bwana Sentamiri, ya mirwano nk'uko bigaragara ejo barasheringaga ku mugoroba, bibwiraga yuko mu gitondo buriya M23 yahunze, basanga barangije bayoboka inzira cyangwa imirwano yo ku butaka, basanga intare za Sarambwe noneho ahubwo nibwo ziri mu mwuka mwiza wo kurwana, zirabakubita. Ariko Bwana Sentama, wenda tudatinze kuri ibyo, Liyetona Koloneli Wiringoma yagize ati mugende mubabwire abatekereza ko tuzasubira mu buhungiro ko nta gahunda tutazigera duhunga twageze iwacu. Yabivuze koko Mushakamba, yabivuze mu rurimi rw'igifaransa rurimo ruvanze n'ikilatini. Yagize ati allez dire à ceux qui pensent que nous retournerons en exil qu'ils rêvent debout. Mugende mutubwirire bariya batekereza ko tuzasubira mu buhungiro, mubatubwirire ko barimo barota bahagaze. Ni ukuvuga barimo bararota mu gihe kitari cyo, bityo nta nubwo bashobora gukabya inzozi, ni ukurota ku manywa. Arongera ati none bis in idem disent les latins, nous allons mourir dans la terre de nos ancêtres. Aha ni nkawe yavuze ati kabiri ku mugabo ntabwo bishoboka, ntibibaho, tuzapfira ku butaka bw'abasokuru bacu. Arakomeza ati la garde meurt et ne se rend pas. Umurinzi arapfa, ntabwo yishyikiriza umwanzi we. Ati Sabyinyo jamais, exile jamais, are à jacta est. Sabyinyo ntikabeho, ubuhunzi ntibukabeho igihe cyose. Aya magambo arakomeye ndetse yanayaherekesheje
amafoto ubona ari ayo mu birunga, ubona wenda bagitangira urugamba bakifite nakamvuge ngo bakinanutse batarongera kugera ku butaka butagatifu bw'iwabo ngo bongere bagarurumva imbeho y'ishyamba yari ikibarimo, ariko uyu munsi iyo babonye ubona ko batemba itoto. iyi foto rero buriya ahubwo iyo tubabarira niba twumva kandi nzi ko ururimi rwumva, ahanini nigeze kumubona yageze i Bunagana arimo abyina kuri kaburimbo, yego nayo yayishyiraho. Biragaragara ko hano bari bakiri muri Sabyinyo, kuko urebye n'uburyo bambaye, yego bari bambariye imbeho kuko hariya haba imbeho nyinshi cyane. nibyo bwana Sentama, ubwo ubutumwa bwatambutse abibwira ko nkeka yanabivuze kubera amagambo yavuzwe na Perezida Macron ndetse n'andi akomeza kuvugwa na bino bihugu mpuzamahanga ngo M23 ive mu bice byose yafashe, FDLR irwanwe, u Rwanda rugabanya ubwirinzi ku mupaka, runakura ingabo muri Congo. Ngira ngo Kisekedi yasaga nako Lieutenant Colonel Uwingoma yasaga n'ubasubirizamo, cyane ko yanavuze ati mugende mubwira abo batekereza ko twazasubira mu buhungiro. Aha harimo muri iyi mvugo ye harimo ubutumwa bufunguye usoma wese yahita abona, ariko harimo n'ubundi butumwa navuga bufunze buhishe mu kintu nk'ambaraje. Hano harimo iyi mvugo ye irimo ikintu hari ikintu bita mu gifaransa determination. Kuba umuntu ari determine ni ukuvuga umuntu yiyemeje yamaramaje. Ubu ni nkaho yakabuze ati niyo byagenda bite, niyo byagenda uko byamera kose, niyo byasaba n'amaraso, umuntu yayatakaza, ariko tugomba kuba ku butaka bw'iwacu. Yego, byiza cyane, ntabwo tubitindaho, ahubwo turahita tujya ku byatangajwe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane Olivier Nduhungirehe. Abantu bakomezaga kwibaza ku bya Rwanda, akibaza inama ziri kuba, cyane kuko muri OIFA byageze aho Kisekedi akivumbura, ariko mbere y'uko tugera ku byo kwivumbura bye turi buze gusanga Nduhungirehe yatanze umucyo, aho minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yatangaje ko kuwa gatandatu ko mugenzi we wa Kongo yanze gushyira umukono ku masezerano. Ubwo nituvuga kuwa gatandatu ni ku munsi w'ejo tariki ya 5 z'ukwa 10, yemeranijweho yo gufasha gukemura amakimbirane n'intare za Sarambwe mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yakuye mu byabo abaturage barenga 1,700,000. Umutwe wa M23 ukanganye n'igisirikare cya Kongo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. U Rwanda ruhakana gushyigikira M23 ruvuga ko rwafashe icyo rwita ingamba zo kwirwanaho, kandi rushinja Kongo gufatanya n'umutwe wa unyeshyamba ndetse witerabwoba w'abanyarwanda wa FDLR wibasiye abatutsi bo mu bihugu byombi. Ubwo ahangaha ndahasobanura wakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994, noneho bahunze batsinzwe biruka inkotanyi zihagaritse jenoside, bahungira muri Kongo. Bageze muri Kongo naho bibasira abatutsi baho, barabica, barahunga. Benshi baracyari mu buhungiro uyu munsi mu nkambi zo mu Rwanda, muri Uganda no mu bindi bihugu bitandukanye, ndetse no mu bihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburayi na za Canada. Rero mu mpera za Kanama ariko kwezi kwa 8, ibihugu byombi byagize uruhare mu biganiro bigamije koroshya amakimbirane yakajije ibibazo by'ubutabazi bimaze igihe kirekire muri aka karere, ndetse rimwe na rimwe bigatera ubwoba bw'intambara yagutse. Nduhungirehe yatangarije ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters ko intumwa zoherejwe muri ibi biganiro harimo n'umuyobozi w'ubutasi bwa gisirikare muri Kongo zemeye kandi bashyira umukono kuri gahunda yo gusenya FDLR no gukuraho ingamba z'ubwirinzi z'ingabo z'u Rwanda.
aya masezerano yagombaga gushyirwaho umukono na ba minisitiri ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa cyenda nk'uko yabitangaje ubwo yavugaga mu nama y'abayobozi baturutse mu bihugu bikoresha igifaransa mu Bufaransa. Ati twari twiteguye gusinya ariko minisitiri wa Kongo yarabyanze. Yabanje kugira icyo avuga kuri raporo, nyuma yo kugisha inama aragaruka. Yatubwiye ko atemera ko iyi raporo yakirwa. Nduhungirehe yagize ati uyu mugambi wateganyaga ko ibikorwa byo kurwanya FDLR bibanza gukorwa nyuma y'iminsi mike u Rwanda rukoroshya ingamba zo kwirwanaho. Nduhungirehe akomeza avuga ko minisitiri wa Kongo yashakaga ko bikorwa mu gihe kimwe. Umuvugizi wa guverinoma ya Kongo ntabwo yahise asubiza icyifuzo cyo gutanga ibisobanuro. Bwana Sentama mise nkomerezaho wenda ibitekerezo byanjye cyangwa n'ubusesenguzi bwanjye. Biragaragara ko Kongo ikishaka nuko habaho bemeranya ko bagiye kubikorera rimwe, bagashyira igitutu ku Rwanda rugakura ubwirinzi bwabo ku mupaka, ubundi FDLR zikagira gute zigatera mu Rwanda. Uko niko mbyumva. Cyangwa nanone bakahita bavuga ngo birapfuye kubera ko nta ngabo z'u Rwanda tubonye zivuye muri Kongo, kuko bo bemeza ko bemeza ko M23 yose ari ingabo z'u Rwanda. Noneho bakavuga bati dukeneye ko ingabo z'u Rwanda M23 iva mu bicirimo bikitwa ko ari ingabo z'u Rwanda, kandi u Rwanda nk'uko rubivuga naho hose rwabivuze nta ngabo rufite muri Kongo. Mu gihe rero hatarakemuka cyangwa se babyemera, Kongo yemera ko ivuga ko RDF ariyo M23, biragoye ko iki kibazo kizabonerwa umuti, kubera ko baravuga ngo mukuru ubwirinzi aha bari kumwe mu biganiro, ariko bagera hanze bakavuga ngo u Rwanda twemeranije ko rugomba no gukura abasirikare barwo muri Kongo, kandi u Rwanda ruvuga ko nta basirikare ruhafite. Bwana Sentama nawe wabikurikiye urabibona ute? Ikintu mbona tubanze twibutsa abadukurikiye ko iyi nama igiye kumara ukwezi. Yego, igiye kumara ukwezi kuko ni inama yahuje abaminisitiri, ni inama y'inyabutatu yahuje abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'u Rwanda, Kongo na Angola nk'umuhuza. Inama ikaba yarabaye ku itariki 14-15 z'uku kwezi gushize. Uyu munsi tugeze mu matariki 6, urumva ko ukwezi kuraburaho igihe gito. Icyo mbibonamo rero Bwana Mushakamba, ibi ngibi ngerageza kubihuza na kuriya kwivumbura kwa Perezida Tshisekedi hariya muri iriya nama y'ibihugu bigize umuryango w'ibihugu bivuga igifaransa. Iyo ubihuje ukareba na biriya byose birimo biba, usanga Kongo icyo ishyize imbere ni ukurwana, kandi igashyira imbere bya bindi idashoboye, kuko ifite abo yiringiye bayiri inyuma bumva ko bayifasha, ariko n'iyo bayifashije nta kigeraho. Icyo mbona rero, mbonamo ubugwari bwa Kongo mbere na mbere. Ubugwari mvuga ni uko yemera gukora ibintu ikabijyamo, bagatakaza umwanya, noneho byageraho bijya kumera neza ikongera ikabikubita hasi. Kongo yohereje, ngira ngo inama y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga ntabwo ari ubwa mbere yari ibaye. Yego, Kongo yohereje abahagarariye ubutasi n'iperereza, baza mu nama i Rubavu, bahamaze iminsi ku itariki ngira ngo 29 na 30 z'ukwa munane, naho ngaho. Inama iraba bagira ibyo bemeza, babyemeje bigeze hariya nkaho inama y'abaminisitiri yabyemeje, Kongo aba ari ibyanga, aba ariyo yitambika, irabyanga ntiyabyemera. Ikindi kandi Kongo ubona ko iyo urebye n'imikorere yayo ubona ko niyo ihora, reka mbyite gusomborotsa,
nko gushotorana. Kongo isaba agahenge, yasaba agahenge ikamena imbunda ikarunda abasirikare, igasaba agahenge igatera, yasabye agahenge. Kongo ibyo ikora byose ngira ngo wabonye ko ukurikiranye amateka y'ibyo ikora byose harimo intege nke zo kudashobora gufata ibyemezo, zo kudafata umurongo runaka ngo bagire umurongo biyemeza. Usubire inyuma urebe ni ikibazo cyabayemo hagati ya Kongo n'ingabo za East African Community, uraza gusanga Kongo ariyo yabigizemo uruhare kugira ngo zihave, niyo yazinanije, kandi mu by'ukuri zigihari abaturage bari bamerewe neza, bari batekanye, nta muturage wongeye kubundabunda ahunga intambara ica mu masasu agira ati. Ariko se bwana Sentama, yego, ubundi ubona ibijyanye n'amahoro n'ibivugwa n'ibi biganiro bizigera bishoboka mu gihe cyose Kongo igifite imvugo yo kuvuga ngo M23 = RDF? Bwana Mushakamba, ibiyaga bigari nabivukiyemo, ndabizi. Wenda kugira ngo umuntu azabyumve neza, kereka niba abayobozi ba Kongo batazi inkomoko ya kiriya kibazo. Buriya inkomoko ya kiriya kibazo n'abakoloni n'Uburayi babifitemo uruhare. Akenshi usanga ku mipaka y'ibi bihugu ko bagiye bakata, bicaye ku meza imbere mu Budage bagabana Afurika, bagiye bakata batitaye ku masano ari hagati y'abantu. Hari aho wasanze n'ubu birahari, ugasanga umuvandimwe wawe muvukana musangiye ababyeyi, ugasanga yisanze ku butaka bwa Kongo, wowe uri mu Rwanda, ugasanga yisanze ku butaka bwa Angola, wowe uri muri Kongo. Noneho rero kugira ngo igihugu buriya nicyo gishobora kwiha amahoro, noneho bariya abantu bahakana bita abanyarwanda bagarukeho. Bariya abantu gakondo yabo iri muri Kongo, gakondo yabo iri muri Kongo. Hari na bamwe babaye abatware, hari ababaye abami, hariya barahari. Ntabwo niriwe mvuga amazina y'abantu hano, ariko noneho bakibahakana. Kubahakana kwa Kongo niko kubura umutekano kwa Kongo. Usibye na Tshisekedi n'undi muyobozi wese uzajyaho ntabemere, ntabafate kimwe n'abandi bakongomani, byanze bikunze azahura n'ikibazo nka kiriya. Naho abanyamahanga bibeshya ngo birukanye M23, uretse ko batanayirukanye ntabwo babishoboye, byanyuze mu bintu ushobora kwita nk'imishyikirano. Bayirukanye yahungiye Uganda, bayirukanye yahungiye he? Biriya byose ni ukwibeshya, ni nko sinzi uko nabivuga. Hari inyoni ngo iyo hari ikintu kiyirukanyije ihunga, iragenda ngo igashinga umutwe mu mucanga, yabona itakibona cya kindi cyayirukankanye, ikagira ngo iki gihari. Yego, yaba ari nko gukora nk'iyo nyoni. Rero ngira ngo uburyo bwiza bwo gukemura kiriya kibazo ni ukubakira nk'abakongomani, bakabaha amahoro iwabo, bakabaha uburenganzira bungana n'ubw'abandi, noneho amahoro agasagamba. Naho ubundi biriya nibikomeza, nta na rimwe Kongo izagira umutekano. Njye mbona ntawo, nta na rimwe pe, nta na rimwe. Mbikubwiye nk'umuntu wavukiye mu biyaga bigari, uhazi. Kongo nayibayemo, nayivukiyemo, nayikuriyemo, ndayizi. Ntabwo kiriya kibazo uburyo bagifata ntabwo ariko kimeze. Uburyo leta ya Tshisekedi gifata ntabwo ariko kimeze rwose. Urabona se uyu mutego Kinshasa ikomeza gutega u Rwanda rukawusimbuka,
wo kuvuga ngo twemeye gusenya FDLR ariko bijyanirane no gukura ingabo zanyu muri Kongo kandi ntazihari, ahubwo ari ukugira ngo babone ikindi bitwaza hanze ngo u Rwanda rwemeye gukuraho ingabo kandi ntazihari. Urabona uyu mutego wa Kongo uri kuba imburagihe, uri guta igihe, uri kuba expired cyangwa uzakomeza gukoreshwa? Bwana Mushakamba, ngiye kuguha urugero. Niba waritegereje neza, hari umukino abakinnyi ba karate bajya bakina ngo ni kata. Wenda niho iryo zina ryavuye. Yego. Ubundi kata ni nk'umurwano, ni imirwano utekereje mu mutwe ariko itarimo kuba, kandi ukayirwana ukamera nk'urimo uyirwana. Yego. Mu gifaransa bahita combat fictif. Uvuga wawe utekereje ndimo ndarwana n'umuntu umeze atya, reka ndwane nawe. Ngaruke rero kuri uriya mutego, uburyo umutego uwutega umuntu murimo mukirana. Umuntu mutarimo gukirana ntabwo wamutega umutego, ntuzamufata kuko mutarimo gukirana. Rero biriya ni ugusaza imigeri, ni ukurusha iminsi. Ntabwo Kongo umutego irimo itega. U Rwanda rwari rwasaba agahenge ngo rutarigera rusaba agahenge. Kongo isaba agahenge, u Rwanda ko rutarigera rusaba agahenge. Biriya rero ni ukwibeshya. None se naguciye mu gihe uvuga, urabona hari igihe kizagera u Rwanda rukanga kongera kujya mu biganiro bya Rwanda kubera ko buri gihe biba imfabusa? Ibyo sinabimenya, kuko bifite ababitekereza, bifite n'ababifatira umwanzuro. Ntabwo nshobora kubimenya, ariko njyewe mbona u Rwanda barutesha umwanya kuko baba barujyanye mu bintu bitarureba cyane, ariko nanone birureba kuko niba FDLR iri hariya kandi ihungabanya umutekano w'u Rwanda, ngira ngo ni muri urwo rwego bireba u Rwanda. Ariko ubundi kiriya kibazo uwagafashe iya mbere yo kugikemura kandi unafite n'umuti w'ikibazo mu ntoki, mu biganza bye, ni Kongo. Kongo kurenza undi wese. Buriya Kongo yabishatse, niyo hatajyaho umuhuza, kiriya kibazo cyarangira. Yego. Ariko kuva ikomeza kwitwara kuri kiriya kibazo kizagumaho. Gukemuka kwa kiriya kibazo rero biri mu maboko ya Kongo, nibishaka kizakemuka. Njye niko mbibona, kandi mbona ariko biri koko ko yabishatse cyarara kirangiye. Kuko impamvu mbikubwira, Kongo ijya mu mishyikirano, ijya mu biganiro. N'ibi biganiro tuvuga si byo bya mbere, si n'ibya kabiri, si n'ibya gatatu. Yagiye igirana amasezerano menshi n'abayirwanya. Ariko ugiye kureba ukakora isuzuma, uzasanga ni bike, nta nubwo ari bike, ahubwo ni byose. Byose ntabwo nta na kimwe kigeze gishyirwa mu bikorwa. Ibyo rero bigaragaza umwete muke wabyo. Ni ukuvuga ibishatse y'amasezerano iba yagize, ishobora kujya hari ikashyira mu bikorwa, kandi yashyize mu bikorwa ngira ngo abayirwanya nicyo bayibutsa umunsi ku wundi, nabyo yabishyize mu bikorwa ibyo yiyemeje, nta n'ikindi kibazo cyaba gihari. Kugira ngo n'abo bagiranye ibiganiro baba babibona, bavuga bati bimwe batwemereye barabikoze. Nibaza ko n'uwatera amahane, n'uwateza intugunda runaka, bavuga bati ibyo mwasabye ngibi twarabikoze. Nta kibura, byose birakoze, nta kibazo gihari. Ni ukuvuga rero kwanga kubikora, kwanga kubishyira mu bikorwa, ni uguha urwaho wa wundi urwanya Kongo. Uba umuhaye inzira, ni nko kumubwira uti ngwino turwane. Yego. Ubwo rero iyo hari umukino bajya bakina muri siporo, bameze nk'abarembuza umuntu, abaswahili bawita ngo shida njo. Shida ni ibyago, ni ibibazo. Yego. Buriya rero kwanga gushyira mu bikorwa ya masezerano
leta ibagiranye n'abayirwanya ni nko kwihamagarira ibibazo ni ukubirembuza ubihamagara uti nimuze. yego nibyo reka tubivemo rero buriya hariya niyo ifite ijambo rya nyuma kugira ngo kiriya kibazo gikemuke, inabishatse n'uyu munsi n'ejo cyarara kirangiye cyane rwose. reka tuhita dusimbukira nanone ku byatangajwe na perezida Emmanuel Macron wiyemereye ko Tshisekedi yamunanije, byananiranye ko muhuza na perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Tshisekedi, perezida Emmanuel Macron yabyitangarije ko mbere y'uko Tshisekedi yivumbura ngo ave mu Bufaransa, Macron yagerageje kugira icyo akora ngo abahuze, aho yagize ati ejo hashize namaze isaha n'igice nganirana mu muhezo na Tshisekedi, muri iki gitondo namaranye indi saha n'igice na perezida Kagame. Nk'Ubufaransa na Francophonie turacyifuza gukemura iki kibazo kiri kugira ingaruka cyane kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Turamagana twivuye inyuma urugomo imitwe yitwaje intwari ikora ku busugire bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Macron yagaragaje ko umubano w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyifashe nabi. Yashimye imbaraga Angola ikomeje gushyira mu kuzahura umubano w'ibihugu byombi, ashimangira ko Ubufaransa bushyigikiye ibiganiro bya Rwanda bimaze igihe biba, aho yagize ati turasaba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda kugera ku masezerano, kandi umuryango mpuzamahanga w'ibihugu bikoresha igifaransa OIFA bishyigikiye ziriya mbaraga zo ku rwego rw'akarere. Yunzemo ko M23 imaze igihe irwana n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ingabo z'u Rwanda zishinjwa kuyifasha, bagomba gusubira inyuma, hanyuma Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nayo igasenya umutwe wa FDLR umaze igihe uyifasha ku rugamba. Perezida Macron yavuze kandi ko nubwo bitakunze ko ahuza Perezida Kagame na Tshisekedi, imbaraga za buri ruhande zikenewe kugira ngo umusaruro uboneke, aho yagize ati agahenge kariko karerekana ibimenyetso by'uko ibintu biri kuba byiza ugereranije n'amezi yatambutse, ariko umwuka uracyari mubi. Bwana Sentama yavuze umwuka mubi ashingiye wenda ku myumvire ya Tshisekedi nuko abyitwaramo, nanone ashingiye ku kuba M23 nk'uko yahise Lieutenant Colonel Wiringoma yahise abivuga ati mubwira abo bose batekereza ko twasubira inyuma ko bidashoboka tuzapfira ahangaha, ndetse nkanavuga ko M23 yabateze umutego w'uko yamaze kwiyubaka mu buryo bwa gisirikare, ikaba idashobora kukaba nta mbaraga zizava Kinshasa no mu bafasha bawo zishobora kuzayisubiza inyuma, ndetse ahubwo bakaba biteguye ko uko bazaterwa ariko bazafata n'ibindi bice bitandukanye. Ariko nanone waza kureba ukabona u Rwanda na Kongo umwuka uracyari mubi nk'uko perezida Emmanuel Macron yabyitangarije, ariko se ukongera ukavuga uti uyu Tshisekedi uri kugaragaza imyitwarire nk'iyi ari we uri kubabara, ari we ugomba guherera hanuka, nka wa mugani wa nyir'umupfu ko ari uherera hanuka. Ubundi urabona ibyizere bya Macron bizigera bigerwaho? Reka biriya bundi Macron arimo aravunwa n'ibyo abamubanjirije bateje, yewe niko nabivuga. Yego, kuko FDLR nayitikise ni umusaruro nk'uko bavuga mu cyongereza, ni product, ni produit mu gifaransa y'ibyo bamubanjirije. ndavuga kiriya gihe cy'94 ba Mitterrand bakoze, kuko interahamwe ngira ngo zatojwe n'Abafaransa ziza kwambuka bazisabira kwinjira, na Tshisekedi ajya bivuga baraduhamagaye ngo nidufungure, tubafungurira imipaka, ndetse ko nabo babaze nabi gufungurira umuntu imipaka yitwaje intwaro ukazimurekera, nayo ni imibare iri hasi cyane, ko ejo bundi ashobora kuzikurasisha, kandi ngira ngo nibyo biba muri Kongo. Rero kuvuga ngo Macron azabishobora ni ukubitega amaso, kuko niba wicaranye n'umuntu isaha n'igice yose akakunanira, akaza kugerekaho no kwivumbura, bwana Mushakamba, ntabwo biba byoroshye
sinzi uko azabigenza kugira ngo abishobore. Yarahagurutse yanagiyeyo, kuba yaragiyeyo, kuba yicaranye nawe isaha hariya, yarageze n'i Kinshasa, ni ibintu by'ingenzi byakabaye bimufasha kumushobora. Ariko njye mbona, ariko burya abanyepolitike ni abahanga, burya nta munyepolitike ugira solution imwe, igisubizo kimwe. Iyo atekereza igisubizo aravuga ati reka ntekereze n'inyunganizi, kiriya kiramutse cyanze wenda mbone ubundi buryo bwa kabiri, icyo bita mu cyongereza alternative. Iki cyanze ni nka kwa kundi tuvuga mu kinyarwanda ngo uwabuze ay'iburyo akama ay'ibumoso. Yego, aravuga ati iki cyanze wenda ndakoresha ubundi buryo. Macron ni umunyepolitike kandi ni umuhanga byo, ashobora kunanirwa muri buriya buryo yenda akamushoboza mu bundi buryo, nabyo birashoboka. Reka tubitege amaso noneho tubirebe, hari igihe wenda yazamushobora. Ariko kumushobora kwiza ndavuga ku mpande zombi, haba kuri Macron ibyo agendereye bigashoboka, haba na Tshisekedi akagira umutekano agakemura ikibazo cya Kongo burundu. Kumushobora kwiza ni uko bari abantu bemerwa, bari abantu bakirwa, amasezerano bagiye bagirana agashyirwa mu bikorwa nta na rimwe risigaye. n'uwabateye umuruho akava hariya nabyo. Ariko uramutsinze buriya mushikamba. Kongo ikosa yakoze buriya rikomeye, nubwo harimo amakosa menshi. Yego, kuba yarakiriye FDLR ikayakira n'intwaro zayo, icyo gihe bari ex-FAR interahamwe, ikabakira n'intwaro zabo, iryo ryari ikosa rya mbere. Irindi kosa rya kabiri ni ukuba abaturage yari isanganywe yaremeye FDLR ikabamenyesha, noneho barangiza bagafata FDLR bakayishyira ku ibere. Yamenyesheje ba bantu bari bahatuye, bavuka, bahafite imitungo. Ubwo urumva uwo muntu nawe aho azagera nashira impumu ntabwo uzamukira bwana Mushakamba. Nicyo kiriya kibazo rero. Ubona FDLR itwikira abantu isanze muri Kongo hariya niho yakoze ikosa rya kabiri. Ntabwo yakabaye yarabyemeye, yari kuba yarabyanze rwose ikabiburizamo. Nibyo bwana Sentama, reka tujye ku musaruro w'iyo FDLR. N'ikibigaragaza, iyo FDLR uyu munsi iri gufatanya na Kongo n'ingabo za Kongo. None ingabo za Kongo ziri kwirara mu baturage cyane abari mu nkambi, zikabica zikabarasa. Ni wa mwera waturutse muri FDLR uri muri FARDC, cyane ko bivanze bakaba umwe. Uyu munsi nkuru navuga y'umuborogo inababaje yabonetse mu nkambi ya Rushagara, iriya nkambi ya Mugunga, hahandi bahora bashinja ngo M23 ngo iraharasa ngo ikica abaturage, nyamara bicwa na FARDC. Rero ni inkuru y'intabaza yahamyaga ko umusirikare wa FARDC yagendaga yinjira muri buri rugo rw'impunzi akambura abantu barimo telefone. Rero hari urwo yagezemo mu nzu, ubwo nimvuga ni inzu ni amahema, y'amahema yabo, hari ihema yagezemo, umuntu wari uri mu nzu yanga kumuha telefone, ahubwo baragundagurana. Bagundaguranye, wa musirikare kuko yambaye imyambaro ya FARDC ya gisirikare aratabaza. Mu gutabaza ni ukuvuga ngo byagaragaje umugambi wakorwaga nande, uwawukoraga ninde wari umuri inyuma. Uyu musirikare yabikoraga inyuma, hanze y'ihema hari abandi basirikare bafite imbunda bari kumwe nawe. Rero atabaza nibo yatabaje, abatabaje nabo barasa muri rya hema. Barashe muri rya hema birangira babarashe bombi, barashe wa musirikare ndetse na wa musivile bari kumwe. Imirambo barayisohora bayirambika hanze, abantu barafotora. Nibwo abantu bafashe amavideo batabaza bati uyu musirikare yaramaze kwiba telefone 7 nizo yafatanwe telefone 7, agenda ajya muri buri nzu yambura telefone, muri buri nzu yambura telefone, ariko abandi basirikare bamuri inyuma. Bwana Sentama, ni ibintu bibabaje kuba abasirikare bashobora kuba bari mu gikorwa kimeze nka patrouille, ariko barimo kwibiramo
abaturage noneho mu nkambi y'impunzi. niko bimeze mushakamba, erega hariya byapfuye kera. Umusirikare iyo adafite indangagaciro, umuntu wese witwaje imbunda iyo adafite indangagaciro agenderaho aba agomba gukora amarorerwa byanze bikunze. ubu hariya iyo bamuhaye imbunda baramubwira ngo uyu ndiye mama ndiye baba, iyi mbunda yawe tuguhaye niyo so niyo nyoko, ntugomba kuburara uyifite. Bumva rero bumutereje abantu. Yego. Ibi rero ni umusaruro wa bya bindi by'ubuyobozi bujenjetse, ahantu hari umuco wo kudahana, ko kugira ngo uretse n'uriya wabonye abafata abajura bakabatwika, barangiza ngo bafite amategeko. Nta hari amategeko avuga ko umujura bamutwika. Yego. ngira ngo warababonye ejo, hari abajura batwitse babiri, barabagerekeranya bashyiraho inkwi, bashyiraho esanse, baratwika. Ibyo Kongo barabikora, uretse no kubatwika gusa no kubarya ngira ngo barabarya. Yego. Aha rero i Goma si ibyo byonyine byahabaye, ko hari umusore bishe bamwica bamusanze aho akorera. Inkuru iragira iti nusoma ngangi ure sécurité exagère, turi ngangi aho umutekano muke ukabije. Les bandits viennent de tuer un garçon qui travaille dans une maison appelée Édition. Amabandi amaze kwica umusore wakoraga mu nzu bita Édition. Édition ni nk'icapiro. Il s'appelle Grody, yitwa Grody. C'est compliqué, nous manquons même une intervention. Birakomeye, twabuze n'ubutabazi, nta n'abadutabara. Bakarira bavuga bati Mungu wangu, mana yanjye. C'est compliqué l'insécurité à Goma. Umutekano muke urakabije i Goma. Grody rest in peace. Grody ni uwo musore bishe. Grody uruhukire mu mahoro. C'est encore un petit garçon, ni umuhungu muto, qui a insisté de ne plus ouvrir l'édition. Yari yarakomeje kwangira kongera gufungura aho yakoreraga. Alors saa iyi ugahindura mu Giswahili, ngo none iyi saha, bavugaga iyo saha byari bibaye, Édition ilishakuwa kaingio juu ya babare, ya nzu ya Édition yabaye nk'akayunguruzo, bayitobaguye n'amasasu. Bumva rero ngibi bya Goma n'ibiriyo hirya hino, kugira ngo ugere i Goma ubone umuryango utarimo ikiriyo, utishwe n'amazi, yicwa n'abajura, araraswa. Ibi ngibi nibwo buzima bw'i Goma bwana Mushakamba. Kandi ibi ngibi ahubwo kubera iki Tshisekedi yivumbura ntiyiyahura? Tshisekedi ntiyabikora kubera ko ari mu mukinazi kandi ari mu butunzi. Ntabwo yasigariye amafaranga bishaka, kereka umunsi rwamutwaye nk'uko nyine rutajya ruswa. Mu ntangiriro aravuze ati nzaza kwicara i Goma, nzahava umutekano muke ushize, nzahava habonetse umutekano. None byarangiriye mu magambo cyane rwose. Rero Goma ni Goma, urupfu rwa buri munsi rwa hato na hato, ni agahinda. Naguye mu mazi baba bamurashe, wari ufite ikintu afite aracyamburwa n'amabandi atarakivunikiye. n'ibyo ngibyo. Bwana Senama, ngira ngo turi no ku musozo, nta kindi twakora usibye gusaba abantu natwe ubwacu tukajya dushyira hasi isengesho tugasabira Goma na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuko ubuzima bwaho nyine uwiriwe ntabazi ko ari burare, uri buraye ntabazi ko ari bwirirwe, bitewe n'umutekano, usibye umuntu we unibura uri mu bice bikontororwa na AFC M23. Bwana Senama rero, reka nshimire abadukurikiye,
kandi mbifurize kugubwa neza, ubundi nguhe mikoro nawe usezere abadukurikiye. urakoze bwana Mushakamba, barakoze abadukurikiye, barakoze cyane. Ndabibutsa ko bajya bakora subscribe, ikorwa rimwe, umuntu ayikora rimwe, ugakora subscribe haba ku Muco Wacu TV, haba no kuri radio televiziyo Nuru ya Mashariki, kugira ngo amakuru yacu ajye ahita kwizanira. Ikindi kandi tuba dukeneye ibitekerezo byanyu mwebwe abadukurikira, mujye mubyandika rero ahanditse comments, mu gifaransa ni commentaire, noneho mubitwoherereze kugira ngo turusheho kunoza amakuru tubagezaho. Murakoze cyane, umugoroba mwiza kuri mwese.